ifite nyamukuru ikibazo cy'uko imyaka irabaye 30 genocide y'abatutsi yabaye abafise 30 uno munsi imyaka 30 ntayo babonye mubona bizogenda gute kugira ngo aba batoya bariko barakura bariko baravuka ntibazo kwibagire ibintu kugira ngo bize bishobore gusubira biroroshe kubimenyesha no kubyumvisha abakiri bato ubu ubona byoroshye ntabwo byoroshye ariko ni akazi gakomeye umuntu agomba kubanza gutekereza ukamenya ko risque ya mbere ihari ni ukwibagira amateka impamvu bitoroshye ni uko twisanga tutari benshi bumva bafite iyo umutwaro wo kuvuga ngewe ntari abana bazamenya ibyo twaciyemo aho tuvuye n'aho tugeze kuba rero mutari benshi bisaba ko ababikora babikora neza cyane kabisa ikindi ntabwo byoroshye kubera ko turahangana n'abantu bahakana ibyabaye kuko ideoloji 30 buriya ntabwo imyaka 30 ntabwo ari myinshi imyaka 30 ni mikeya kugira ngo urandure ideoloji ive mu mitwe y'abantu bakoze jenoside ikibazo nifite nari ngiye kugira imyaka 16 ntabwo ari myinshi nishize ntabwo ari myinshi bikwereka rero ba bandi bakoze jenoside nabo baracyari batoya ntabwo bose bari bahita ngo basaze baracyafite iriya ideoloji aho rero naho biragora ikindi bituma bigorana ni uko dusanga nk'ahangaha i Burayi abantu bashyigikiye ibintu bya discrimination nabo ntibari abakwizima nk'uko tumaze kumva uko Laurent Larcher yabivugaga hari abazungu bagifite mu myumvire yabo ko umunyafurika ari hasi akiri hasi ku buryo gukora effort yo kuvuga aya mateka kuyigisha kujya mu mashuri ni ukurwana n'ibyo byose ni ukurwana n'izo mbaraga zose no kwiyempuza kwiyempuza sinzi ukuntu nabivuga mu kinyarwanda kwiyempuza ni ukubabwira ngo ntabwo ari rwego muzongera kutuvugira amateka hari umuntu yavuze ngo igihe cyose intare itaramenya kwandika amateka yayo azandikwa n'umuhigi haragira hari rero hahandi uvuga uti ibyabaye byose byarabaye ni twe twabibayemo ariko nanone ntabwo ari abandi bagomba kuza kutubwira amateka harimo etape nyinshi ariko ikintu cya mbere bisaba l'assiduité twavuga asidu kwiyumva ko tutabikoze uyu munsi tutabikoze ubu ngubu tukibishobora tukibyumva igihe nacyo kiratujyana ntabwo tuzabikora ejo ibintu byose dushyire ejo procrastina usanga birakorwa n'abandi cyangwa nanjye ntabwo nzi aho nzaba ndi ejo ariko iyo umaze kubyumva uravuga uti kabisa ndakorana n'ababyumva kuko igihe ni gitoya ariko ni akazi kagoye ubwo savo la peine